bose babashyira aha kuri komini iyi komini rero yabaye irahiriro kuko yaguyemo abatutsi benshi cyane bishwe na bene wabo abavani n'abahutu b'interahamwe n'abasirikare b'ingoma yariye habyarimana nibo bishe abatutsi baguye aha ngaha inkweto zigezeza rero zirahabohora rwose barakira abantu bava mu mibyuko bamwe abandi bava mu myobo abandi bava mu madara mbega zitangira kubafasha ari abakomeretse zibavura ari abatagira icyo wambara abaha icyo wambara abandi babaha n'ibiryo muri mirongo itandatu na gatatu u rwanda rumaze kubona ubwigenge navuga ku bwange ko ari bwo jenoside yatangiye kuko ariko ntabwo biba byatangiye nk'uko mubwira byatangira ahubwo aho bita mu bufundu mu cyahoze perefure turiya gikongoro ubwo bishe abantu uburyo bitaga karama rukondo kinyamakara nyamagabe mudasomwa ukageza mu Munyambiriri Muko Musange musebeya ukageza no hakurya ku kibuye bwinshaza aho hose abatutsi barishwe kandi ari mu ari ku isonga na hano ku mpayaga rero barongera baricwa ubwo mvuye aho ngaho nakomeza ku byabaye muri mirongo irindwi na kabiri ibyo bisa intambara y'abanyeshuri icyo gihe abanyeshuri baramenyeshejwe mu mashuri mu rwanda ndaguha nk'urugero byatangira ahantu bita ishyogwe guhereza kabgayi kabgayi ihereza byimana byimana ihereza nyanza nyanza ihereza save save ihereza ekolo sosiyali ya karwanda sosiyali ikananihereza gurupe sikorere y'i butare gurupe sikorere ihereza iniverisite iniverisite nayo iyijyana aho bita urunyobyiurunyobyi Nyamasheke biza ku bigera ku gisenyi bigera ibyumba muri Dora dorasale no mu yo ku rwesero birangiriza izaza na hano hano mu mayaga naho mu bugesera abanyeshuri b'abatutsi barishwe abantu bakuze nk'ange n'abandi nabo twegeranye hari igihe usanga twebwe mu mitwe yacu tugifite ibisigisi by'igishumbi twa twari igihe tubona kera ariko urubyiruko rwo rwanda rw'ejo nibo bakwiye guhabwa amasomo kuko nubu gihugu cy'ejo nibo bantu bakwiye kwigishwa kwanga inabi no kurwanya ironda bwoko n'ironda karere n'ironda bigusuhuza mwese mudukurikiye aho muri hose abari imbere mu rwanda ndetse n'abari hakurya y'inkiko zarwo turi mu murenge wa muyira mu karere ka nyanza mu ntara y'amajyepfo aha turi nyirizina ni ku rwibutso rwa jenoside yakorewe abatutsi rw'aha ngaha muri aya mayaga ya nyanza rero tugiye gusangira namwe umwanya wo kurusura tugiye gusangira namwe igikorwa cyo gusura uru rwibutso rwa jenoside yakorewe abatutsi hanyuma tuhigire tuhigire amasomo amasomo yo kwanga ikibi amasomo yo kurwanya akarengane amasomo yo kurwanya ingengabitekerezo ya jenoside n'ingengabitekerezo y’urwango muri rusange amasomo yo kuvuga ngo iya ntero twateye igira iti jenoside ntizasubire ukundi twose tugende tuyishyira mu ngiro turi kumwe n'umubyeyi ugiye kudufasha gusura uru rwibutso muze watangira utwibwira amazina yawe nitwa bayigamba raulenti nkabonera avutse igihumbi magana cyenda mirongo itanu na gatanu raulenti urakoze cyane ese abatazi nyirizina utu duce tw'aha turi barangire urubyiruko rwa jenoside yakorewe abatutsi rwo mu mayaga amayaga ya nyanza hirya aha ni he haruguru ni he aha turi utu duce twitwa ngo ukingo turangire abo dusangiye kuhasura murakoze kuva kera amayaga yari agizwe n'ibyo bitaga makumyine kera atanu habaga kumine ya mugina ntongwe muyira ntiyazo muyagana mo gusa ibi byose byitwaga amayaga ariko hano turi ahangaha inyamiyaga niho twavuga ngo niho hagati niho santere y'amayaga kuri uru rwibutso urakoze cyane ese aha hantu kuri uru rwibutso rwa jenoside yakorewe abatutsi rwo mu mayaga ya nyanza hashinguwe imibiri y'abatutsi igera nko kuri ngaya ubwo duheruka nyine tutarajya muri iki cyorezo ubwo twari twakwibuka twari tumaze kugira imibiri ibihumbi mirongo cyenda n'umunani mm. hari iyo abicuwe ahangaha rwose kucyo bitagakomine murira hari abaturutse inyamure hari abaturutse ishari hari imibiri twavanye ikibirizi hari imibiri yaturutse za busoro yose tuyiteranyiriza ahangaha e reka nyirizina binajyane nikibazo ikibazo cy'amatsiko kugira ngo abo dusangiye gusura urubyirutso tubatangirire tuze no kubaha amasomo dusoza abashyinguye aha hari amakuru y'ukuntu bishwe ubukana bwa jenoside ariko ntaragegwa reka ngumekuru icyongere icyu ibyo bihumbi bisaga mirongo icyenda n'umunani by'abatutsi bashinguwe ahangaha aba wadufatanyije gusura uru rwibutsaka kandi bakibaza batese bishwe bate byagenze bite mu makuru mwabashije kumva hirya no hino amakuru twashoboye kumenya twahawe n'abantu batigezeho ngo bajye burundu barukukire intangahanga batubwiye uko abatutsi bishwe muri kiriya gihe ntabwo twavuga mirongo icyenda na kane kuko ubu bivuze mirongo cyenda na kane mirongo cyenda na kane ni urangiza ni jenoside ya ariko ubundi bari barishwe muri mirongo itanu n'icyenda baricwa mirongo itandatu na gatatu baricwa mirongo irindwi na kabiri cyane igihe bavuga ngo intambwe n'abanyeshuri bongera kuza kwicwa muri jenoside ya rurangiza yo muri mirongo cyenda na kane reka tubijyanishe nyirizina n'icyo kibazo cy'amateka wari uvuze ubundi twavuga ko muri iyo myaka uvuze guhera mu gihumbi magana cyenda mirongo itandatu tanu n'icyenda kugeza mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda na kane abari ku mutwe wo kubiba urwango muri aya mayaga twavuga abandi urakoze uva muri mirongo itanu n'icyenda aribwo twese tuzi nko mu rwanda ko ariho hadutse ibintu bitwongwa amashyaka ya politike hari ishyaka bitaga aprosoma yashinzwe n'uwitwa habyarimana yosefu hakaba ishyaka bitaga emudiyeli paul mihutu ryashinzwe na geregori kayibandaayo niyo yara afite ubukana bukomeye cyane kuko iryitwaga inari ntabwo ryo ryagomba guteza imidugudu ku kuboko ryarahigwaga twara niryitaradrntaki ryakoze ariko ishyaka rya joseph habyarimana gitera bitaga aprosomo donc bayitaga ngo association pour la promotion de la masse noneho irya iryakan ritwaga mdr parmehto mosat abo ngabo ibo vuga babibye urwango hagati y'abanyarwanda batangira kumenesha abatutsi mu rwanda wari muri mirongo itanu n'icyenda barabatwikira babarira inka babatemera intoki ari ayo mashyaka ari ku isonga nyiriya emudiyeli paro mutu n'ibyo byagiteranya aporosoma ubwo rero ntibyarangiye ahongaho muri mirongo itanu n'icyenda ahubwo byageze muri mirongo itandatu na gatatu u rwanda rumaze kubona ubwigenge navuga ku bwange ko ari bwo jenoside yatangiye kuko ariko ntabwo biba byatangiye nk'uko mubwira byatangira ahubwo aho bita mu mufundu mu cyahoze perefure turiya gikongoro ubwo bisha abantu mu uburyo bitaga karama rukondo kinyamakara nyamagabe mudasomwa ukageza mu Munyambiriri muko Musange musebeya ukageza no hakurya ku kibuye bwinshaza aho hose abatutsi barishwe kandi ari mu ari ku isonga na hano ku mpayaga rero barongera baricwa ubwo mvuye aho ngaho nakomeza ku byabaye muri mirongo irindwi na kabiri ibyo bisa intambara y'abanyeshuri icyo gihe abanyeshuri baramenyeshejwe mu mashuri mu rwanda ndaguha nk'urugero byatangira ahantu bita ishyogwe guhereza kabgayi kabgayi ihereza byimana byimana ihereza nyanza nyanza ihereza save save ihereza ekolo sosiyali ya karwanda sosiyali ikananihereza gurupe sikorere y'ubutare gurupe sikorere ihereza iniverisite iniverisite nayo iyijyana aho bita irunyombi urunyombiurunyombi Nyamasheke biza ku bigera ku gisenyi bigera ibyumba muri Dora dorasale no mu iseminariumu ku Rwesero rweserobirangiza izaza na hano hano mu mayaga naho mu bugesera abanyeshuri b'abatutsi barishwe abandi bavanwa ku kazi baraba ku kazi hanyuma abantu bakunzwe guhugura mu bihugu duhanimbibi abenshi binahangaha bahungiye ubururu nawe urabyumva kuko ariho hafi yabo abandi bahungira i bwandu muri tanzania abandi bahungira muri congo iyo byararange ntambara abanyeshuri byaje kuzakomeza navuga ko ari nk'agahenge kabayeho biraza ubwo fpr yari itangije urugamba rwo kubahora u rwanda nibwo wa Mwuka mubi wari ugizwe n'aya mashyaka nakubwirega ariko cyane cyane emuderi paro mehuta kuko aporosoma ntabwo yari ikiriho yongeye kubiba urwango mu bantu hagati y'abatutsi n'abahutu kuva muri mirongo icyenda noneho bigeze muri mirongo icyenda kandi nk'uko nabivuze nibwo navugwa ko habaye jenoside yarurangiza kuko nibwo abantu baturutse mu bugesera ariko abenshi ari abakomokamo perezida wa repubulika y'igikongoro batera ahantu biti nyakibungo ari kwica abatutsi byatangiye noneho rero abongabo ni bo batangiye muri iryo shyaka rya emudiyeni ntabwo ari icya emudiyeni gusa hariho na emeliyeni de emeliyeni de yose ubwo ni ibihumbi bibiri na bivuga ngo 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 umubyeyi w'u rwanda ngo noneho ngo nimubare imburi hanyuma nibo bantu biriya mu baturutse barabica bavuye inyakibugwa bica barambuka bagera hakurya baramanuka bagera hano kuri hano kuri paruwase noneho rwose jenoside yishe abantu benshi kuki twakumenyemura ahangaha ureba iruhande rwawe abantu bari baturutse abantu baguye ahangaha ntabwo biba binyamiye agapulopu gusa hari n'abaturutse za ntungwe za mugina za rusatira za nyanza za Nyaruguru za gikongoro bose bicaye ahangaha kuri komine bicwa n'intara za hano zari zaratujwe bose zizwi cyane nubwo uwari buri icyo gihe ariko nyuma yaho yaje no kuba Depite yitwaga muhutu hari abantu yambukije ariko nabo yicishije ariko mu zari zihari nyinshi ahangaha zimwe zaturutse iyo iyoboza bugesera izindi zindi ahangaha ni uko ziri imbere abantu bitaga komine ya muyira hanyuma rero indi mibiri urebe muri uru rwibutso ntabwo ari abantu baguye ahangaha gusa kuri komine hari abaguye hakurya nyamure hari abaguye ishari hari abaguye kibirizi hari abaguye za busoro twose twabakusanyirije ngaha kugira ngo tubashyire muri uru rwibutso yego reka mpere kuri iyi komine umunsi mubi waho ni ihe tariki byagenze bite haje abasirikare se ni intera zisanzwe mu baturage zifite ibikoresho gakondo umunsi mubi wahangaha rwose wa munsi wabaye mubi cyane duhera kuri komine umunsi mubi cyane watangiye ku itariki ya makumyabiri z'ukwa kane kuko nibwo inehamwe zishyize hamwe n'abantu bahungiye hano kuri kuri komine noneho zitangira kubatemagura abantu izibicisha impiri bajugunyanga uko babonye hanyuma hariho bacaga amaboko bakabica nimugoroba hariho bacaga amaguru bakabica ubundi bwose uwo munsi nibwo batangiye kwica barakomeza nyine uko jenoside yagiye iba nyine ariko uwo munsi niwo muba bari muri kuko batangiye gutemagura abantu hano kuri komine reka ahandi mbijyanire mu kibazo kimwe kuva kuri makumyabiri z'ukwa kane mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda na kane kurinda tugejeje inkotanyi zibohoye u rwanda na jenoside zikihagarika urwo rugendo rwose bwumbarije ikibazo rimwe kugira ngo utwo duce twose abo dusangiye gusura runo rwibutso rwa jenoside yakorewe abatutsi rwo mu mayaga ya nyanza ntongere kubaza ibibazo byinshi bibakajijwe cyangwa tukabayobye dukorere rura rugendo rwo kuva ku itariki makumyabiri z'ukwa kane mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane tugeze inkotanyi zirokoye abatutsi bicwaga muri jenoside muvandimwe vandimwe no guhera kuri makumyabiri ugakomeza n'imbereho mu cyumweru gikurikiyeho hari abantu b'abatutsi ba hano ku mayaga bacikiye hakurya i Burundi hari abambutse hari n'abagiye bagwa mu nzira ariko abatarahunze basigaye aha nibo bagize ibyago bikomeye cyane kuko abagiye i Burundi ntabwo bari bazi ibirimo bibera hano ahubwo nk'abantu batashoboye guhunga nibo baduha ubuhamya bw'ibyababayeho hari abozi rwose barimo umugabo witwa ruyongana alex utarashoboye guhunga ariko wagumye agenda arara mu bigunda agenda mu ntoki arara mu migezi ahangaha kugeza inkotanyi z'imigezi ahangaha ni ukuvuga ngo intera z'iturutse bugesera zigafataho bitinya kibungo iza hano zari zituramenya ibintu uko bimeze ndetse abahutu n'abatutsi bishyize hamwe bajya kuzibanza kuzitangira noneho bigeze aho rero haje abasirikare baturutse i nyanza baraza basanga abantu hariya mu gati wa gati mwebwe muri mu biki abo udushakisha ni abatutsi ntago ari abahuto noneho barivangura bamaze kwivangura noneho badukira abo batutsi bagenzi babo bari bafatanyije barabica noneho abandi barakomya baza bahunga baza ahangaha bagira ngo wenda hari icyo bahabonera abandi bajya kuri paruwase bagira ngo wenda barohokokera noneho ahangaha niho bateraniye benshi cyane bamwe bahazanwa n'interambwe za hano i nyamiyaga abandi bazanwa n'abasirikare abandi bazanwa n'interambwe ziturutse za mukomo hasi aho ngaho n'iziturutse za kibirizi bose babashyira aha ngaha kuri komine iyi komine rero yabaye irahiriro kuko yaguyemo abatutsi benshi cyane bishwe na bene wabo abavana imwe w'abahutu b'interahamwe n'abasirikare b'ingoma yariye habyarimana nibo bishe abatutsi baguye aha ngaha nyuma yaho rero hari abandi baguye aho bita i nyamure aho bo rwose bagerageje kwirwanaho bakoresheje intwaro gakondo n'amabuye noneho haza indege y'abasirikare irabarasa barapfa bishwe nabo n'interahamwe n'abo basirikare naho yitwa ishari bishwe n'interahamwe zivuka n'ahangaha n'abasirikare baturukaga i nyanza ngwababajandarumwe kugeza ahangaha rero nakubwira ko muvandimwe aha hantu mu mayaga ni habaye indahiro kuko haguye abantu benshi cyane nyuma yaho rero tugeze muri mirongo icyenda kugeza inkotanyi zigiye kugera ahangaha nongera nkwibutse rwose umuntu wari yoboye ngo yitwa ibingira ngo yaturutse ikibungo azakomeza ajya bugesera iteme rya rwabusoro ingabo za byaramana zirarica bituma atambuka vuba n'ingabo ze kugira ngo batabara abantu hano noneho intera zari ziri ahangaha nyine zumvise ko inkotanyi zageza hafi barihutse barahunga bahungana n'abandi bantu b'intera hamwe inkwoto zigezeho rero ziraha bohoro rwose barakira abantu bava mu mibyuko bamwe abandi bava mu myobo abandi bava mu madara mbega zitangira kubafasha ari abakomeretse zibavura ari abatagira icyo wambara aho icyo bambara abandi babaha n'ibiryo noneho rero ubwo ngubwo urugamba rwo kuba rurakomeza barazamuka rugera i butare none inkotanyi nziza zo ibyiza byose ziba zibohoye aka gace k'amayaga n'ahandi mu gihugu hose zirahabohora hanyuma jenoside irahagarara barayihagarika hanyuma u rwanda rurongera kwiyubaka kugeza aho tugeze ubu ngubu wenda mze harya muri cya gice cy'abatutsi bahunze muri rumaze jenoside nyirizina itangiye we wari uri hehe ese nawe wahunzemo byagenze ibiti ngewe ntabwo nari ahangaha ngewe ntabwo nari ndahangaha nari mu gihugu bita congo Brazzaville ngo nari mu butumwa bwa kizihiya kuko nari mu bihayimana umuryango uba furede ze coroquesien ariko ngeze iyo ahangaha naje ntambara irangiye ndaza nicarahasinganira n'abantu nsaba amakuru yo kugira ngo umenye umuryango wanjye uko washyize n'abandi baturanye n'abavandimwe noneho bampa amateka yo ku bintu byagenze ahangaha yego hano imbere muri runo rwibutso ubwo turi gufasha abahasuye umuntu yabonamo iki haba harimo iki hagaragara iki y'umuntu yinjiyemo iyo winjiye ahangaha mu rwibutso rwacu ubona ibyumba byubatswe ku buryo nyine bwa gihanga bugezweho hanyuma ukabona n'ibyo twita selikeyi selikeyi z'imibiri yacu y'abantu bacu twabashyizemo ho twabashyinguye ahangaha nticyo ubonamo tugana aho tuza gutangira isomo kugira ngo abasuye uru rwibutso bose binyuze muri iki kiganiro cya videwo twibutsa ko turi mu karere ka nyanza mu murenge wa muyira mu ntara y'amajyepfo turi gusura urwibutso rwa jenoside yakorewe abatutsi rwo mu mayaga ya nyanza rero ni urwibutso iyo ukiri ahirengeye rugaragara nk'igice kinini ubona ari nk’imva rusange ariko yubakiye rero ni cyo gice kigaragara inyuma hanyuma winjiyemo imbere nibwo ubona amasanduku ashyinguyemo iyo mibiri y'abatutsi yishwe igera hafi ku bihumbi isaga ibihumbi mirongo icyenda n'umunani muzehereka tugusabe abaje gusura runo rwibutso duhera isomo nk'umuntu mukuru byanze bikunze hari icyo wabwira abanyarwanda bakigira aha hantu kugira ngo jenoside ntizasubire n'ikibe ntizasubire rwose baduhere isomo abantu basubire urwibutso abantu basubira urwibutso rero isomo ni abaha kubasura urwibutso ni ukubanza bakinjiramo imbere bakareba ariya masandugu n'imibiri y'abacu ihari tukavuga ko bira bintu atari impanuka bagize nta bwaragasida y'indege cyangwa y'imodoka bagize bishwe n'abavandimwe babo babahutu nibo babishe kuko nta kundi twabivuga kandi bishe bisha inzirakarengane ikintu cya mbere ni uko ntababwirangu gusa umuryango ni uko twavuga ni uko izi nzirakarengane n'ubundi nta batagatifu zagiye mu ijoro ibyo ni cyo icya mbere icya kabiri ni ukubwira abanyarwanda muri rusange ngo ikibi urwango ironda bwoko ironda akarere ironda arwo amadini ibyo bintu bikatubera isomo kubera ko iyi mibiri y'aba bantu iratwereka ku urwango aho rwageze ahubwo abantu bakwiye kuzamuka bakemera ko umuntu iyo ava akagera ari inzira kandi atagomba kwicwa kubera uko imana yamuremye ahubwo ko umuntu yakubaho umuntu kubera ko yari imwe mu ishusho y'imana noneho abantu rwose bazi aha ngaha ni ukubabwiraho inabi yageze iki gihugu abavandimwe bahereye ku mateka mabi twagize inyigisho mbi twahawe n'abakoloni izo twahawe n'amashyaka ya paro na porosoma bakabona ko bakoze inyigisho mbi cyane aho inyigisho mbi ku mugani wawe ni wo ryasinyishwa bavuga ngo aha hari urwango twashyira urukundo ahari ububabare twashyira ibyishimo ahari umwijima twashyira urumuri isomo rero nta rindi ni uko ibyabaye bidakwiye kuzongera kuba muri iki gihugu ndetse no ku isi yose kuko ni umuntu wapfuye babyita donkuri mani ntabwo jenoside yari yakorewe baturutu gusa jenoside yakorewe isi yose yakorewe imanite y'isi yose twivugiraho ngo ibyabaye ntibizongere kwa kundi bajye batwigisha twageze mu gihe cy'icyunamo hanyuma wenda cyane cyane nakwirwira urubyiruko kuko abantu bakuze nk'ange n'abandi ntabo twegeranye hari igihe usanga twebwe mu mitwe yacu tugifite ibisigisi by'ingi gishumbi twagiye tubona kera ariko urubyiruko rwo rwanda rw'ejo nibo bakwiye guhabwa amasomo kuko n'ubu igihugu cy'ejo nibo bantu bakwiye kwigishwa kwanga inabi no kurwanya ironda bwoko n'ironda karere n'ironda ruhu n'ironda madini murakoze turagushimiye cyane kandi amasomo uhaye ibyiciro byose by'abanyarwanda abato abakuze bageze mu myaka y'izabukuru buri muntu wese ntabwo ari inyigisho ica mu gutwi kumwe ngo itunguke mu kundi igende ahubwo iratubamo hanyuma duhereho dutegure koko u rwanda ruzima ruzira kuzima rw'ejo hazaza muzehe turagushimiye cyane murakoze rero